Oh. Mbega akazuba karashe. Kambe nicaye. Oh, umugongo se wo. Ariko ndibutse kurya we. Kurya. Hari icyaraye mu nkono di. Akandebe ko harimo akavumba. Oh. Babakina babiriye babimazemo ubundi gute? Gukoresha iyihe tekanike kugira ngo uyu munsi mbone icyo kurya? Mana se, tuvuge ko bagiye gushaka icyo kurya di? Inzara itangiye kunyenyura. Oh. Nabigenza ute? Niye nshaje se kandi di? Tuvuge ko ngiye gutangira kuronka. Akanegereze ba bana banjye, wabona bagiye kuronka. Ubwo se ubone bagiye kujya biba di? Oh my God! Nakundi nakundi. Nuko mwana wanjye se, mama, inzara yabaye ikibazo. Aho wagiye waronse mama, ko nabonye mwazindutse kurusha umwaka? Ziburi kunsakuriza. Akabana we, niko wanumbaga niwe ndagusakuriza ko na bya bijumba nari narajemo nsanze mwabitemaguye muryo, wagira ngo umeze nka za nyiramaheke. Jesus is Kandi zo Lord! zigera mu bishyimbo zigakeragura ukagira ngo bazirogeye umuntu. Rwose rekera. Uri kuncecekesha. Uzi ko uri kuvuga nkabyumvira mu mpande z'igifu. Nizere ko aho wagiye waronse ariko. Si uko ubonye nje nikore. Ubu hari ikintu ubonye nzanye? Abasore mukora imirimo y'ingufu mukabona amafaranga, wabona turajya gukora. Mariya se? Mariya se mama, nimwazindukanye ko nsanze uburiri nako n'ubu buriri se Ubundi se- ya mifuka muraraho zinsanze Apostle, we mwayinagiye hear mu of muryango. this. Ubundi se Yesu! wamenya iyo tuba twagiye ko dusigaye Jesus is ukanganira Lord! cyane? Kuba narababyaye nkabakuza sha, mugira ngo ngewe nzaguma mbakorere namwe munkorere. Ngaho ziba hari igihe wenda Mariya hari ikintu araza none se wagize ngo ubu urajya wirirwa ubwatara aho ngaho, jya urindagira wagize abasaza bagenzi bawe ntabwo baba bagiye gushaka icyo abana Oh, baba. oh, Mariya se mama, adutegereze nta kundi. She what? Mama se Mariya, Mariya, oh, umukobwa wa oh, uraje? Oh. Igisaza cyanjye se cyarakaye, cyabaye iki n'urutwero? Oh, icara tu. Oh, yarakaye. Yabaye iki se papa? Ngo yagize da ngo Yagize iki? Ngo yagize harya wagize kimwe. Ubundi se kakunda kavuga byinshi, ibijumba byawe ntabwo byo kabyutse kabiri. Mariya, ngo biri umwe niwe wabiriye. None se sindi umwana? Mama we. Ariko mujye mumenya se ungana nabo. Ah, ceceka. Mujye mumenya ko ubundi njyewe ari njye wababyaye, ni njye ubu ngubu, ni njye mwana usigaye mu rugo, ngomba kuzana ibyaraye. Oh my God! Ntumahira nawe. Ese papa, muri kugira mujya mubyuka ndya, noneho ngewe mbyuke nkora iki? Ubyuke. Ubwo se ahubwo ndibutse nuko inzara mu rugo byakaze, aho uvuye se waronse mwana wa? Usibye ko nari nagiye gufaroda ka warajye se, hari ikindi wagiye? Saha izi twataranye ngo kaki. Akayoga. Ariko wa mukobwa uba muzima. Oh. Forode. Ubu bagiye kugufunga aka kanya. Oh. Basi se Ariko muze ibyo mubyihore, iyo muvuze inzara ngira agatekerezo. Komeza utubwire iyo nkuru. Reka mwiguririra agatabi rata, icyo gisaza cyanjye Oh. Ariko ndanashonje kurya we, kurya. Ubwo ntabwo mushaka kumva igitekerezo nari ngize. Bwira bamubwire, mubwire aragize ngaho. Ariko mari n'ubundi ndabizi muzehe yapfuye, amatwi byararangiye, niyo nabimubwiwe ntabwo wabyumva. Ariko ari kuvuga ngo Reka nkubwire, buriya n'ubundi yapfuye kera yipfije, si baduha amafaranga wenda tukarya umunsi umwe gusa. Jesus! Ii, erega abaturanyi bacu ntabwo batwanga, batuyagira. Jesus is Lord! Agwengera. Ii, Mana we! Aka kanya nkahita ngwengera. Uyu n'ubundi wawengera. Wà nítorí Ọlọ́run. Ó já mi lára Ngwengera jẹ. hasi. Why are you running? Kandi byakubera. Wase byarya ati. Tukagushyira mu isanduka. Oh my God. Ukirinda kuvuga baratuyagira bagihari. Mwehora. Baduha utwo kurya n'utwo kunywa tukahatakara. Buriya warebye ukuntu kw'abahungu, ari ukuntu abahungu ngo abakobwa ngo iyo mumanitse amaguru Oh my babaha God. amafaranga. Oya muzehe, iyo ngingo yisimbuke. Oya. Ibyo byihorere. Babimaraho se? Oya, ibyo byihorere, ibyo se ugaragaza nibyo bisanga, ariko amafaranga wahita yaza njye guhahana. Gusa barahita baza. Ibyo wabiturekera, reka tubikore. Ubwo uragwengera. Wowe ugenda upfe n'ubundi birangire. Mujye munsi ukaho utuzi nagwengerera rimwe mwa bantu. Umva n'ikindi. Eh. Wa muturanyi wacu haragura hafite agatoki. Buriya niyumva ko wapfuye ntaradutemera agatoki akatuzana tukaba turi kwirinda? Ubwo mugire mujye munzanira mu nzu mutabirya mwenyine. Ariko nashima Imana nk'ubupfiriye rimwe. Oya, ubwo ngiye kugwengera. Ugiye kugwengera? Munyereke rero aho ndagwengerera. Si urwengera igihe wirambika kuri ya mifuka. Mu nzu. Uraza wese turamubwira ko wapfuye, nurashaka turaza kumukwereka. Oh, mugire. Gerayo muze, natwe dusigaye dupanga uko turabigenza. Oh, none se ubwo ningwengera agatabi kanjye ngo biragenda? Ubu muri tabi tuzajya tubishyira ku gituro ntare. Oh, yagira ngiye kugwengera, genda uzanire itabi. Urasanga nagwengera ariko ndarinywa ugira. Genda ndarizana n'uba wagwengera urarinywaho. Nuko oh. Ugereyo amahoro. Utababwira. Ugire iruhuko ridashira muzehe. Gira. Niko aho nimba kwengerera rimwe ki? Oya muzehe, komeza uryame. Karyame neza. Oh, ariko abantu bapfa neza, buriya baba baryamye neza bitya. Oh no. Gusa ucunga utaza gupfira rimwe da, nubwo ushaje waba ugifite akamaro. Mugire bazane vuba tugire. Ko mwifashe nka byagenze ute mwa bantu? Cyangwa nzi isomba aho ngaho byagenze ute? Gusa ubu byagenze ute nyine ko mutari kumva? Shazi kure, uzi ko ingoma z'amatwi ziri kubizira. Siko bimeze n'aba hari. Ubu se nyuma y'iminota 3 cyo usanze nanjye kubireba. Kundeba? Nari nje kukureba da. Nkora iki se kandi? Sha wahora n'iki ko muzehe yagwengeye, nakubwo yapfuye da. Ngo yagwengeye? Yapfuye byarangiye. Aha. Ahubwo se ubwo se ugiye kudufasha, ihita unararura aka kanya pe. Abe mbafashe kurarura. Kandi Wenda urarura. kandebe uko nabigenza. Nurarura ubabwire umuntu uraza ubusa atirwa tugera mu rugo. Kangere ko ndebe uko nabafasha, barebe uko ndaza meze mu mufuka. Genda sha. So itangazo ni ukujya gufasha kwa Mariya Rwabugiri yagwengeye. Murabe mwumva bo mu kagari ka Rurindo ye. Kambe mbigenze gutya nkomereze kwirinda. Jésù. Jesus is Lord. Irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Ó já mi lára jẹ. Why are you running? Why are you running? Muraho, iri kumva ngo mwagize ikibazo, nari nayiguza ijyana ku ishuri, akira nawe rwose ndamurebe uko mwakwigenza. Numvise ngo bwabugiriye ngo byagenze gutyo, nanjye kankomeze njye kwirinda. Yewe muko mugereyo. Komera. Byagenze gutyo nyine, yakira urebe ko wagura agasabune nabirenze Imana. Mwakundi nyine none se ko bidateguza? Yewe data we. Mwagize byakora. Twabyaye se yapfuye byararangiye ariko. Yabafashe iki se baho? Nyine nanjye nimwakira agafone murebe ko mwahaguriye ushaka. Hari Aka igihe ni akanjye, ufite akandi. Mutwarwana nta kibazo. Umuntu wawe telefone wagira ngo ikore. Kagapantaro kanjye ko mwaguze kuza nkaguye nabirenze sha. Ariko mwajya mureka kunywa ubu muramufatiranya abantu n'ibyo gusa, wambaye ikabutura ufite ipantaro. Wabyiwe mani, ipantaro zose irahari nabirenze. Winsiteresa. Ariko Winsiteresa nta ntabwo kibazo. wamubwira byinshi, urumva nyine bagize ibyago abavandimwe. Ibyago twabigize nibyo, ariko ntabwo waza ngo utubeshya. Ariko mari wowe ubundi baguhaye angahe? Mfatanye nawe. Njyewe bampaye udufaranga tutagura n'isambaza. Papa, nako papa na. Cyakoze ntacyo, ubwo turi babiri wenda utu turatumazaho icyumweru, nitugurisha n'aka gakayi bampaye ngo njyane kwiga n'aka gatelefone ndi kureba harimo nk'10 yo kunywera, wenda tukayagura uturayi. Oya nubwo. Nawe ako gatelefone tukaguramo agatoki. Oya nta ubwo tubaye imfubyi turatungwa n'itabi gusa, nose ibirayi ni ngombwa. Ariko se ko turara ku mifuka, ubwo ntabwo tuzagura akantu ko kuraraho, wenda akarago k'1000? Kiragusi kiragukoraraga ku mifuka, uri kubona mbaye iki? Shaka ugana na Rero gutya. Reka tubyihorere, burya umubyeyi nyine arutwa n'uwapfuye nawe ahagaze. Itabi. Mwana wanjye, ntabwo byumvise. Ibyo urabyumvise mwana? None se amafaranga twari turi gutanya ngo bagure isanduku bagiye kuyanyweta be mwana? Kwaya mama mu business ibintu nk'ibyo na Nyine ushobora kubona ari abatekamo bose bazanye ikintu ahubwo ataryamye namurebe. Sasa uri kumbaza, reba hano siho mu nzu hasi hagara. Aha ngaha mu nzu, aha ngaha. Aho ngaho ni aha. Sangiye ni nyabapu. Gusa bwo rero Reba Ariko ubu si igicucu abaturage batwara. Ari intumbi y'abasaza ishobora kugusimbukana. Ariko bamugonze ko mbonye amaso ari kunagana. Sha byihorere, intumbi z'abasaza niko ziba zimeze neza neza wagira ngo ni inkumi. Erega yishwe n'inzara, niyo mpamvu weho wapfa umaze Oh gatatu my utarya God. ukambwira ngo amaso yawe araba agufasheho. Sha nyine nta kundi nyine pe, buriya ntituzi ko arambemere mbona ikigaki nta. Ubabwire bazi uko bakabwira. Nicyo bavuze ngo yapfira. Yapfuye twimugenda. God have